Umugabo yahamagaye umugore we aramubwira ati: "Ngiye kukubwira ibintu bitangaje." Umugore aramubaza ati: "Ibiki?" Umugabo aramubwira ati: "Uzi ko ntera amagi?" Umugore aratangara ariko ntiyabyemera. Umugabo abonye ko umugore we atarimo kubyemera, ariko agatungurwa no kubona umugabo amuhaye igi rya buri munsi ngo niryo ateye, biba uko. Umugore we biramutangaza cyane. Nuko umugabo aramubwira ati: "Rero madamu, ntukabivuge kuko biratangaje." Nuko iminsi ijya mbere, mu baturanyi bagira ibirori. Umugore ajyayo, bararya, baranywa, baranezererwa. Aho bari bicaye hari abagore benshi, nuko batangira kuvuga ibyo mu ngo zabo. Na wa mugore atangira kubabwira iby'umugabo we, arababwira ati: "Se mwari muzi yuko umugabo wanjye atera amagi?" Abari aho bose baratangara kuko biyumvishaga ko bidashoboka. Inkuru yabaye ikimenya bose, noneho abandi bagabo batangira kumuheza. Nyuma y'igihe umugabo yatumiye abaturanyi, inshuti ndetse n'abavandimwe. Amaze kubazimanira arababwira ati: "Mwumvise yuko ntera amagi?" Ari aho bose bati: "Yego." "Ahubwo se nibyo?" Wa mugabo arababwira ati: "Nashatse kumenya ko umugore wanjye agira ibanga, ndagenda ngura amagi, ndaza ndayamuhisha, nkajya amuha igi buri munsi, nkamubwira ko ariryo nateye. Ibyo nabikoze ngira ngo menye neza ko umugore wanjye agira amazimwe nk'uko babivuga, none nsanze ibyo bavugaga ari byo. None sinabana n'umugore ugira amazimwe, ndamusenze habona."